nasohoje ikaze nanone kwibirakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu kubana banyara ku buriri ukabona ni ibintu bibangamye, ukabona yewe uretse no kuba wenda umuntu yakihangana bya kibyeyi, ariko birabangama kwirirwa umuntu abungana matera yo kuyanika. Abana bato wenda bo birumvikana nko munsi y'imyaka ibiri babyumvikana, cyangwa se no ku myaka ibiri washyiramo akantu ko kwihangana, ariko abana bafite imyaka itanu gusubiza hejuru ubona bibangamye pe, ibi birabangama cyane ko ingana noneho kwinjira mu cyumba cy'ahantu abana banyara kuburira. Yewe data we, iyo umuntu atibutse ngo abe yahatunganye cyangwa se aba ari mu zuba nk'iyo ari mu mvura, none haba ari urundi rwego. Keretse wenda ku babishoboye bakagura wenda nka matera zabugenewe, ariko hari n'igihe bamwe ubushobozi bubura. Ariko uyu muti ngiye kubarangira ni umuti wabonwa na buri wese, haba ufite ubushobozi n'utabufite, keretse wenda inzitizi zavamo nk'abantu batuye ahantu hatari ibimera. Ariko abantu batuye ahantu hari ibimera bo rwose byaba byahuriyemo. Uyu muti rero ni uwuhe? Murabona ipapayi, habamo ipapayi z'ingore n'iz'ingavu. Iyo ari yo yose yakoreshwa nta kibazo, ariko dukeneye zimwe zifite ibibabi byabaye umuhondo, bitabeshejwe umuhondo no kuma cyangwa kurwara. Hari ukuntu nk'ikibabi cy'ipapayi iyo gitangiye gusa n'icyuma, ari amata yaragabanutse, ubundi kugira ngo ikibabi cy'ipapayi kigume ku giti ni uko amata yacyo buriya aba akirimo nyine, kwa kundi umanyura uhita ubonamo amata hariya bafatanije igiti n'ikibabi. Navuga ko ari nk'ishami kuko urahwanyura pane ikibabi hariya hejuru hameze nk'ikiganza. Noneho rero iyo amata yacyo yashizemo n'ubundi gisa n'igihonga kigatangira kuba umuhondo, nyine kiba kiri ku utangira kuma, ntabwo ari cyo, ni cyabaye umuhondo nta kibazo gifite. Hari ubwoko bubiri, hari ariya b'icyatsi kibisi cyane gitsibaritse, hari n'ariya yenda kuzamanamo akantu ko kwiruruka nyine aba ari umuhondo, biba bibi by'umuhondo. Nicyo gikenewe rero, hagakenerwa nk'ibibabi bibaye ari bitoya byaba ari nka bitanu byaba bihagije. Noneho ikindi kintu dukeneye, iriya nsina y'umushaba nyaboneka ku bantu bafite nk'ubutaka muzayicirire. Iriya nsina ikora ibintu byinshi cyane, byinshi byonyine nibyo maze kubateguriraho ku iyi nsina, ntabwo ari bikeya. Nk'abantu baburaga ibitotsi bitewe n'imyuka mibi, murabizi n'ugusinzira nk'agahinja ukoresheje iki se, akakoma gatoya gato cyane, murabizi uko bikoreshwa aho mu izo video ntacyo ntababwiye. Hanyuma ahangaha ho rero ujya ku makoma yayo, imishaba cyangwa se imizuzu biterwa n'aho umuntu atuye, ariko ziraboneka, ntabwo ziboneka ku bwinshi nk'izindi. Gusa nk'uku nguku umuntu yababyumvise baba azafata wenda nk'igihe akaba yayishakisha. Erega narabwiye nti ntabwo ari ngombwa ngo mvuge ikintu uhita ukibona ako kanya, icy'ingenzi ni uko uba ukimenye ugishaka gake gakeya. Iyo upanitse ukagishaka ako kanya ushobora kukibura ukavuga noneho none baba bategura, oya tuza, ibintu byose burya ni ugutuza, ibintu byo gupanika ntabwo aba ari sawa. Hanyuma nabwo uca ibikoma byayo ariko kubitangiye kuba umuhondo, ni ukuvuga ngo biba bigiye kuvamo amashara, biba bigiye kukuma. Warangiza ukabitunganya neza, ukabironga neza byose, byaba ari byo byaba ari n'iby'ipapayi, wamara kubikorera isuku neza ukabikatakata ukabitogosa mu mazi angana na litiro. Amashara yo yakoreshwa cyangwa se ntabwo ari amashara, ibikoma wenda nk'ikoma rimwe rirahagije kuri totora, byaba bihagije. Hanyuma ukabitogosa
nko muri oya litiro ebyiri nibyo byiza bigakoreshwa wenda nk'iminsi itatu atari ngombwa ngo umuntu yongera akora ibindi. Noneho nko ku bana bafite ku myaka itanu bakoresha umaze gutogosa nyine wa mutobe wawe w'ibi byombi bakoresha ibiyiko bibiri binini mu gitondo mbere yuko bajya kuryama na mbere yuko bafata ikintu mu gitondo mu mbabarire nonona mbere yuko bajya kuryama bagafata ibiyiko bibiri ku bana b'imyaka itanu ubwo kuba ari munsi bo bafata ikiyiko kimwe ariko nk'imyaka ine abo munsi oya hanyuma ku myaka icumi hafatwa ibiyiko bine mubonye kubibaha mu gitondo nimugoroba byabangamye mwabibaha mbere yuko binjira mu buriri noneho uyu muti ugakoreshwa iminsi irindwi wabona bitari kugenda uko ubishaka ukongera ukiyongeza iminsi irindwi ubwo ni iminsi cumi n'ine nshuti nta nubwo umenya ko yigeze anyara ku buriri aka kantu muzagakorera abantu ntagatangaza mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo bagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.